Iki kiganiro kibaye nyuma y'icyumweru rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rutaye muri yombi Paul Rusesabagina washakishwaga n'ubutabera bw'u Rwanda kubera ibyaha akurikiranyweho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yemeza ko ritabwa muri yombi rye ntaho rihuriye n'ibyo yitirirwa muri filime Hotel Rwanda, ko ahubwo agomba kubazwa ibikorwa byo guhungabanya umutekano w'igihugu no kwica Abanyarwanda. Hari yitwa FLN murayizi, hari yabaye ibintu bya MRSD nabyo, hari ubu kimwe kibikindi cyangwa bikaba byose hamwe, akitwa ko ari umuyobozi wabyo, akitirirwa ibikorwa by'iyo mitwe kandi akanabyigamba. Aho hari ikibazo agomba gusubiza. Kugisubiza kandi byazagisubiza baba hari abamukoresha b'i Burayi muri Amerika bahehe, abo ngabo iyo bigeze aho ngaho ibyo bamufasha cyangwa ibyo bagera bate ni ibyo kwita amazina y'ibitangaza, ibyo ntacyo bitwaye. Ariko ibyo kwica Abanyarwanda, kubabuza amahoro, amaraso y'Abanyarwanda afite ku ntoki ze kubera ibyakozwe n'iyo mitwe navugaga, ibyo ngibyo ni ibigomba gusubizwa byanze bikunze. Muri iki kiganiro Perezida Kagame yanamaza amatsiko abibazaga ku buryo uyu Rusesabagina yatawe muri yombi, yemeza ko byakozwe mu buryo bwubahirije amategeko mpuzamahanga. Yageze hano ati ukeneye ikindi kibazo, ariko igisubizo cyacyo cyoroshye bizamenyekana uko yageze hano. Ariko banabwira n'abantu ko ari bo banizanye urubanza rwaba ruri hehe, rwaba ruri kurinde. Urabizi, ushobora kwizana ubishaka uzi n'icyo ukora icyo ari cyo. Ushobora kwizana wabeshywe ukisanga hano, ubu icyaha ni icyo kubeshya gusa, ntabwo ari ikindi kibazo. Kuko kuva aho yavuye kugenda agera hano nta cyaha kigeze gikorwa hagati aho ngaho na kimwe. Umukuru w'igihugu yakomoje kandi ku nkuru z'ibinyoma ku Rwanda no ku buzima bw'iby'umwihariko zimaze iminsi zikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga, avuga ko nta gaciro zifite. Icyakora aburira abijandika mu migirire yose igamije kugirira nabi u Rwanda n'abarutuye. N'ubu ngubu uwo nguwo umupadiri, sinzi ibyahize mu bupadiri, ariko n'ubu araza kukubwira ko uwo mwavuganaga atari jye ari undi dusa. Byose ava kuri kimwe akajya ku kindi. Ariko icyo nashaka kugura cya mbere, ntabwo bintwarira umwanya ibi byo umupadiri, usibye ko buriya nawe ntibizagutangaza umunsi nawe tuzaba tumufite hano nk'ibya Rusesabagina. Buriya nawe amaherezo we abikaba apfuye nabo yica nabo agira ate, ariko buriya nawe ruzamugeraho azisanga atazi uko yageze hano amaherezo. Umukuru w'igihugu kandi yanakomoje ku ifatwa rya Kabuga Felicianne ufatwa nk'umuterankunga ukomeye wa Jenoside yakorewe Abatutsi, agaragaza ko itabwa muri yombi rye nyuma y'imyaka 26 rihishe byinshi biteye amakenga, kuko urubanza rwe rushobora kuba intwaro yo guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi no kugaragaza bakomeje kumukingira ikibaba nk'abere. Agaruka ku buzima bw'igihugu muri iki gihe u Rwanda ruhanganye n'icyorezo cya COVID-19, umukuru w'igihugu yagaragaje ko kuba u Rwanda ari kimwe mu bihugu byitwaye neza mu guhangana n'icyorezo bitikoze. Ashimira Abanyarwanda kubw'ubushake n'imbaraga bakomeje gushyira mu kugihashya. Yagaragaje ko nubwo COVID-19 yahungabanyije igihugu by'umwihariko, ubukungu bushobora kuzazamuka hagati ya 2-4% aho kuba 9% nk'umwaka ushize, ingamba zafashwe zigamije gufasha buri munyarwanda. Yaragabanutse cyane, kuba yaragabanutseho hagati ya 6-7% ni ukugabanuka cyane, ariko turacyari hejuru y'umurongo. Urumva nta kuntu bitagira ingaruka, byo birumvikana. Ariko nanone turi mu ntambara yo kugabanya ingaruka, ni ugushakisha uburyo ubuzima butahagarara rwose kugira ngo ho kugira icyo akora, ahubwo tukajanisha dukurikije ikibazo uko giteye.
dushaka ko abanyarwanda bagira ubuzima bwiza ntibahungabanywe ubuzima bwabo ntibahungabanywe n'iki cyorezo mu buryo bw'ubuzima nyine ariko nabwo ntibicwe n'inzara ngo bapfe ntibibe hagati yo kwicwa n'icyorezo cyangwa kwicwa n'inzara. Ikiganiro umukuru w'igihugu yagiranye na RBA cyanagizwemo uruhare n'abandi banyamakuru bakorera ibitangazamakuru by'imbere mu gihugu, ibyo mu karere na mpuzamahanga, ndetse n'abaturage babajije ibibazo bitandukanye banageza ku mukuru w'igihugu ibyifuzo byabo imbona nkubone cyangwa indirect. Divin Wayo, Televiziyo Rwanda.